iyo bigeze muri penalty buriya namahirwe nago navuga ko ari twe tuba turi butsinde ntago bawize hari abari amahirwe akeka nuko nguko biba bigenda ariko ntabwo tugomba gucika intege mbere y'uyu mukino uburyo mwateguwemo mu buryo bwa motivation mu buryo bwo kubashyigikira ntacyo mushinje umuyobozi ntacyo mushinje abafana ya ntacyo tubashinja kuko hari ibyo bari batwemereye ariko turabirasa ariko nyine ni nk'abakinnyi nakundi murapanga ni n'abandi bagapanga kandi n'Imana ibifite yabo yerekeje uburani amahirwe arayaye Kigali ariko nyine nakundi gusa ntabwo twe nk'abakinnyi tugomba gucika intege umutoza mushya Martinez ni umutoza ushaka ko mukina gute ya umutoza ushaka ko dukina umupira twiyaminiya tugatangira tugakina nta bya bindi byo kudegaja nta bya bindi byo gushuhaguzwa gukina nyine igitego tukagitegura ariko dutanga mu kuva mu kwezi kwa gatandatu kugeza ubu ngubu mumaje gutozwa n'abatoza bane ni ibintu biri kuborohera kuri mwebwe nk'abakinnyi guhora muhinduranya abatoza nawe urumva ko nyine bitoroshye nawe ukimarije nyine ntabwo byoroshye nibwo bwa mbere nyine byaba no ku makipe yose akenshi ho haba shanjuma y'abatoza buri kanya nyine bayenda abatoza batandatu mu mwaka nta urumva ko biba bitoroshye ariko nyine ntakundi niko biba byarakagiye ariko nkatwe nk'abakinnyi tuba tugomba kwiadapta ariko umutoza wari umutoza mwiza mu gihe tumaranye uburyo ari kutwereka amatakitike uburyo ari kudutoza akeka ko muri shampiyona tuzabikora neza ariko Eric tubwire wenda uri kapiteni ufite experience usezererwa na Al Hilal igitego kimwe kuri kimwe Kigali hakurya ubusa ku busa mugeze Kigali mukino w'agaciro ntabwo musezererwa cyangwa se mugura igikombe ku mukino wa nyuma namukura vestiaire yanyu ni iki kirimo ya vestiaire urebye nta kibazo turaganira igishoboka turagikora igishoboka ubuyobozi buragikora ariko nyine habaho periode mbi no muri football ubona na za Real ikagira periode ikaba mbi ariko iyo mucitse intege ntimuyivemo vuba nanone biragira biba bisaba mukorere hamwe muve muri iyo periode mukorere hamwe murebe ko mwava muri iyo periode rero icyo nasaba abafana icyo nasaba ubuyobozi icyo nasaba abakinnyi bagenzi banjye nitwubika umutwe hasi dukomeze turwane fightinge ya shampiyona izatangira muri weekend tugomba gutangira dutsinda tugakomerezaho kandi birashoboka ko ino shampiyona twayitwara kuko ntiriyarenga n'ibyabaye mu ma pre-season ubu shampiyona rero tubigiye gutangira ashaka dutangirane nawe n'umuvuduko kabisa nyuma ya finale hari ibyavuzwe Eric yahawe Carton Rouge bashobora kuba bagize amafaranga bamuha ibintu by'amashyamba biri kuvugwa muri Rayon Sports hari igice kiri ku ishyamba hari igice kiri ku buyobozi buriho byo bintu nka kapiteni icyo abitubwiraho Eric ibyo bintu ntabwo bishoboka njye ntabwo kamemi njye nkunda Rayon Sports amafaranga baguhaye uko byavuzwe ubuse atari no kuvuga wenda kuma amafaranga nkanjye nk'umukinnyi ushaka kugera imbere umukinnyi wa ekipe nasiyonali umukinnyi kapiteni wa ekipe ntabwo nakora ibyo nk'ibyo kandi ndakeka ko nta nubwo ibyo bintu biri muri ekipe tubyumviraho ngaho gusa ntabwo umwuka waza mu bakinnyi ndakeka abakinnyi uburyo nabo mbaganiriza ntabwo ibyo bintu byashoboka ntabwo byashoboka kandi nkanjye nka kapiteni Kameme n'igihe maze muri Rayon Sports ntabwo nakora ibintu nk'ibyo ngibyo Rayon Sports uburyo nyikinira uburyo nyikunda uburyo nyitangira ntibishoboka ntabwo ntabwo bishoboka ko twaganiye n'ubuyobozi kuko wabibonye muri match yaba ari ibintu byari kuba byarankozeho ntabwo nari gukina gutya cyangwa nta nubwo nari gutsindira ekipe yanjye ariko kuri njyewe ni ibintu bisanzwe muri Rayon Sports twabihozeho babivuga ariko kuri twe nk'abakinnyi tuba tugomba kureba imbere utekereza ko ari iyihe mpamvu bavuze wowe ko wahombye mbizi kabisa ibyo bintu nimba baramvuze ariko ntabwo bishoboka ko umuntu yamvuga gutyo
Je nawe unabyumvishe ntago mbizi kabisa. Utangira shampiyona muri muri uyu mwuka. Utangira shampiyona muri muri uyu mwuka igice kimwe kisaho kitari kuvuga rumwe n'ubuyobozi abandi bari kuvuga rumwe n'ubuyobozi Eric nabo yuze kubakoraho. Twebwe twe nk'abakinyi twe turabakoze. Tuzi ubuyobozi buryo tuzi president wacu tuzi vice president tuzi wa SG abo bandi bavugira ku ruhande nabo tubaze Ngiye ngomba gukora akazi nka rutanga nk'umukozi wa Rayon Sport nakorera president Sadat nanjye nkamwishyuza nk'uko bimeze ibyo bindi byo ku ruhande bikavugwa ngiye ngomba gukora nk'umukozi wa equipe nka kina nka rutanga nk'umuntu ugomba gukorera equipe kuko ngiye ngendana n'ubuyobozi buriho ko ubuyobozi buriho nibwo bumemba ubwo bunkorera byose ibyo bindi twaranabiganiriye kenshi na perezida yaratuganirije nta nago bidukozeho kuko buri kimwe perezida arakidukorera ndakeka nta wundi muntu waza ku ruhande ngo arakudevie kuko nta nimba ari umushahara turawubona nimba ari prime turayibona kandi tuyibonera igihe ubwo rero n'undi wajya gufata ibyo bindi yaba yenda ari wa muntu ukunda ibintu kuko nta kintu dushinje ubuyobozi buri kimwe barakidukorera.